uburyo bikoramo n'igituma ushobora kubukora bira bintu bimeze kuriya ahubwo ndashaka kugira ngo menye ugira umugore ugira umuryango cyangwa se uracyari umusore uri single yego nagusobanuriye ndi umurokore ndi n'umuririmbyi uko ibi ngibi ngira amasambi koramo cyangwa ari ku rusengero mfite umugore n'abana bane murugo ni kanzara bikusobanuriye ibindi bikora mu buryo kugira ngo ngire ndabona umuntu wanere inkunga kanzamura ikindi cyakabiri ryo niyo namubonye udufaranga nyine mbonye twa dutubutsemo ntabwo murugo mbayeho nabi rwose nacyo ntabwo bayeho nabi ni kigaragaza neza ko ubundi ibi bintu bikora abantu babarara tukunda kubona abantu b'abamarine ari bo bakora ibintu nk'ibi kugira ngo nibabasha kugera ku gipangu runaka basimbuke bagwe mindani gake gake agakora za so nagiye mbona bamwe na bamwe bakora ibintu bidasanzwe umwaka afata umurira akawishyira mu myenda kuburyo ashobora kugera mu nzu iwe iwawe yamara kwashyika agafata wa murira akawishyiramo ugahunguka abasha kukwiba yamara kwiba akigendera yego ibyo byo turabizi kubikora ariko ntago nge nabitinyuka kuko ndamuze mbikoze yumva naba nisibiye amahira yego hari hose ntige imodoka abonetse kayonza naje nahanda nge ntige imodoka nsubire mu rugo yumva yose n'amafaranga marakoresheje ibyo bintu umugore wawe arabizi kubikora mba nasize mu bwiyeti zigara ucuruza nange gushaka amafaranga nuko mbaye ugira butike yee ncuza kantine ah ibyo bintu ko bitoroshye none wakwicaye muri kantine ugakora akazi cyangwa se ukayimuruka izana mu mujyi wa Kigali utigeze ujya kuri ibi bintu urabona urugero kuva mu byo neze imodoka kuvika yonza ngera hano ngera kayonza ngera na mfite nka 20 ubwo rero nkate muri Kigali Remera ikabuga ari hose nta mfite nka 40 muri kantine rero ntabwo wacuruza nibwo waba ufite ibindi bintu ntabwo wacuruza ngo nguyabone ibi bintu wafashe umwanzuro ryari kugira ngo bashe kubikora noneho byanyabyo kuko hari ukuntu umuntu agira impano yamara kugira impano akabibana igihe kinini atabasha kubikora kuko aba atafite aho kubikorera hari ibigo nyine bibyigisha ntabwo babashe kujya muri ibyo bigo ngo ubashe kwiga we ku giti cyawe wafashe umwanzuro ryari kuvuga ngo ibi bintu ngewe ngiye kubikora nibyo bizantunga cyangwa nibyo bizatuma mbona amafaranga kuba nabona na support urugero kubera ko nabonye abantu babikunda kandi nabonye ko mu Rwanda ntawundi muntu abone ubikora nabonye ko iyo muri cyane umugozi nkabona iyo bigabonetse bibiri ese nshyiramo imbaraga cyane niga byinshi cyane ku mugozi ubu mfite byinshi nakoreraho biteye ubwoba ariko ibindi byo bimo amafaranga tubutse nibyo nkunda gukora iriya mashini nabonye yahindaga iri munsi yawe gatoya yari yo gukora iki kuko ukimara kumanuka ku mugozi iriya mashini bahise bayizimye byari bitewe n'iki kugira ngo bayizimye ese iriya mashini hari imbaraga iguhereza kugira ngo ugume kuri uriya mugozi ubashe guhagararaho n'akaguru kamwe urugero umuntu wantije hari hano akoreye we yashatse kuntera ubwoba kugira ngo arebe ko ibintu nkora kuko nta bwoba nshobora kuba nagwa ariko nubwo afata imisema ariko atega munsi cyangwa agafata amabuye cyangwa umuriro ntabwo nge nshobora kugwa ngo wenda inkoze y'ibindi biri birenze naho ngiye neza rwose fata imisimari nubwo nafata amajerekani y'amazi nshaho nta kibazo ushobora guhagarara ku mugozi ufite ibiro bingahe ku buryo bwo kuba wabasha kutwerekera iraje ushobora kuba ufite ibiro nka 60 nakuzamura afite 70 ufite ibindi 50 nacaho ngo ni 120 ibiri 120 wowe wabicana kuri uriya mugozi wafata ibyanjye ngo shyiraho n'ibyo bimizigo bivuze ngo uwumanitse ahantu wafata abantu babiri umwe akajya ku kaboko kamwe akandi akitendeka kubera ko abantu bafite ubwoba bafata ibintu bitabuja amajerekani abiri y'amazi umva ntabwo abuja oya abantu ntabwo babuja bitewe n'ubwo wabashe kubaganiriza ukababwira uti ibintu ngenda bibakorera ushobora gufata n'abantu ukababwira uti ndagukikira mu kiganza ayimini mu kwaha n'undi mushyire mu kwaha ukaba wagenda byakora urugero nkubwira ubu nta n'umuntu asaba amazi ngo yame kugira ngo nakoze yambonye cyangwa umusuje batirikare ka bunyegi bazi ko ari bidaimon niyo mpamvu mba ndirinda kugira ngo ngire umuntu ngire ibintu byinshi naho birashoboka byose yes muvandimwe wanjye ndashaka kugira ngo dusoza ikiganiro cyacu utubwire ibihugu waba waragiyemo ukoresheje impano yawe ese waba waragiye muri federasiyo ya siporo ku buryo bwo kuba wabasha kuba wakwegeramo wenda bakavuga bati uyu muntu afite impano none ubwo afite impano bigende gutya bikaba byazatuma wenda ubona n'undi mu support ku Rwanda urakoze cyane muri Kenya ni ngiye mu buryo bw'akazi kuri ndi umufundi ngiye kubaka mbibona ahantu kuri televiziyo yego nafata nzajya mu Rwanda mbyiga mbyitoze kuri byanyira kose mbe uwa mbere mu Rwanda ubikoze kandi koko hano hose ngiye na wundi muntu njya mbona ubyiye ngoze sibye ngiye bisobanuye ko wowe hari ukuntu abantu babita abakomando urenze no kuba umukomando kuko ntabwo ndabona umukomando wagendeye ku mugozi kamemo ubwo niwe mbashe kubibonaho kuko n'abandi usanga bakora ibintu bidasanzwe nk'abasirikare ariko wowe uri umukomando ugendera ku mugozi urakoze cyane ibi bintu nkora byo ntabwo bisanzwe ariko no kubyigisha nabyigisha umuntu akabimenya kimwe umuntu yawe yabimenye ntabwo ari imashini ntabwo ari indi bantu okay nshuti yanjye urakoze cyane turagushimiye ko uduhaye umwanya tukaba tubashe kuganira nawe
ndagira ngo ikindi gihe tuzahure nawe waragize ahugera warateye imbere ibintu byaragenze neza ndetse unafite ishuri ryibyigisha yego urakoze cyane ni muri sport byose bizashoboka niki wasaba federasiyo ya sport kuko ibi tujye gukora bigiye kugera ahantu henshi bigiye gutambagira igihugu cyose yego urakoze cyane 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 mbonye sport nkamuntu umuntu uri inkunga akabwo ati muhaye amatapi yo kwigishirizaho yego dufite kuba mu dakika ya 20 ariko umuntu afite tapi yo kwigiraho umuntu akora byinshi ariko no hasi umuntu akora ibishoboka bikeya ariko mbonye sport byanyorohera cyane akora n'ibirenze ibi ngibi yes turagushimiye cyane urakoze cyane